Wibasira ukusa uko ngusubize ku ivuko. Ati kwanza ndagira ngo nkwibasire ukusa uko mbanze ngusubize ku ivuko. Hari ibintu bajya bavuga mu mafilime ngo "Don't try this at home." Exact, umbaye mu ntoki mba ngukoze kure. Hanyuma ati nkwibasire ukusa uko ngusubize ku ivuko. Ati nkujyane iyo ukomoka banakwibagirwa Abanyarwanda. Yewe mana y'inzara kapiro stupido. Ati kwanza we mana y'inzara kapiro stupiro. Uyitwa Kapiro P the Great. The Great. Mama yaraye hamwe ntiyaremye nka nyoko inka Kanye West cyangwa se akiri muto. Ati kwanza mama wanjye yaraye hamwe ntabwo yigeze azerera nka mama wawe. Ati ndi nka Kanye West cyangwa se akiri muto. Urakurikira? Fata nk'idayimoni buri uko wumva iyi demo. Ati ubu ngubu ugiye kujya umfata nk'idayimoni buri gihe uko uzajya wumva iyi demo. Kabisa. Kandi ibi binavuga nanjye ndabyemera kuko Hari P Fla mu bintu byamurakaje kuva yavuka, ino demo ntabwo yamushimishije, yaramurakaje. Kabisa. Ariko ibaza umuntu ukubandikira demo y'ibitero bibiri, wowe ukandika indirimbo eshanu ku rumpapuro eshanu, urumva umujinya nawe uba ufite? Ewana kabisa bu. Yakoze wumve. Ndi nk'agaca mu nkoko kaba umunyorogoto. Ati kwanza njyewe ndi nk'agaca mu nkoko, wowe ukaba umunyorogoto. Ibaze. Ati izo flow zawe zabuze isoko, ndashaka ko utangira kugeza ibunza mu ndobo. Ibaze kubwira umuntu uririmba kugira ngo Yaramwemeje. Zabuze isoko zazibunze mu ndobo kemo sabe imbogo Salomon mu ngoro. Ati kwanza Kemo Sabe ndagira ngo umenye ko ndi imbogo. Ati ndi nka Simoni mu ngoro. Simoni uramuzi, umwami Salomo? Ego. Ati ndi nka Simoni mu ngoro. Ese ndetse ntekanye ntegereje ifunguro. Ati kwanza njyewe iyo ntetse ntekanye ntegereje ifunguro, telefone ibisona, sibyo? Ati deal zinjiza ingodo nizo mba nkina, mu gihe wowe uri aho ngaho uri mu gatigito uzerera n'amaguru. Phone yanjye hafi aho, deal zinjiza ingodo nizo bwaniri igihuburi mu gatigito, wazi nabi naguha nagukuramo Ati ingoto. kwanza ndagiye nkubwire ngo ubu waza nabi naguha Naguha. nanagukuramo n'ingoto. Kabisa. Uribaza iyo mvugo wowe? Nta chance ufite yo kwaka bakushora muri loto, loto se washora iki ubunga ntagikora? Ati kwanza nta chance ufite yo kwaka. Nakujyana. Ati mpaka igihe uzashora muri loto. Muri loto. Ati ariko se ubundi washora muri loto? Wajyana he? Wajyana iki nta bikoroto? Ahise ananibaza ikibazo, ati nanjye ndimo kugushuka. Ati se ubundi washora Ati muri loto? naribagiwe. Ati washora muri loto washoramo iki nta n'ibikoroto? Ari murenganyije. Ati nta ntanakurenganyije kwanza. Yakoze. Achievement za Rwagakoco zumve nk'indoto. Ati ndagira ngo guhera aka kanya achievements zose za Rwagakoco ujye uzumva nk'indoto. Icyo yagezeho. Buri byo ngezeho byose, buri ntambwe nziza nteye, ndagira ngo ujye uzumva nk'indoto. Urakurikira? Manyira stupido siri fire raskwino trap tavuze atyo. Ati kwanza ati tomanyira, ati tomanyira umuntu uzi ikiganza icyo bisobanura, tutazigera unanamenyera na rimwe, ati kuko Diri Fire arazwi no. Kabisa. Urumva? Ati uzitonde weye, ati njyewe ndazwi no. Bitch byumvurenzeho bw'imbata ya mugo. Ati kwanza ndagira ngo wowe wanzerereziwe, ndagira ngo ubyumve kandi ubyiteho. Ati kwanza dore ngiyi imbata ya mugo. Ati induru ku gisambo, imbobo mu kinyambo. Mu kinyambo ni hariya mu Biryogo, abantu bari mu kinyambo mbasuhuza. Babihora n'imbeho n'izindi nyota baraperi muri ga. Ati kwanza wowe wambobo we, wowe uhorana imbeho, ati n'izindi zose z'abaraperi zikurigata hariya hepfo na kazi kazo. Urakurikira? Ariko mana yanjye! Vuga make wa munanuwe. Ati kwanza vuga make wa munanuwe, wakantuwe. Ibaze kwita umuntu w'umugabo ngo ni urwavumba. Ibaze. Wakanuwe wa rwavumba we rwaheze muri wese. Ati noneho akonongeramo ngo yanaheze mu bwiherero. Uribaza icyo kintu? Ati wakanuwe kaheze mu bwiherero. Ibaze iyo, ibaze sha. Ariko sha uzaba wumva intambara izava muri izi ndirimbo. Flat mana y'umuvumo ngiyo induru ku gisambo. Ati kwanza Yewe. P Fla, ati we P Fla, wowe mana y'umuvumo. Induru. Ati induru ku gisambo, imbobo mu kinyambo. Ati ngiye mfana iki n'uruzingo rudatunga n'isimu? Ayi. Ngo ni mafia, mafia nyabaki udatunga n'igisu. Baba mu kinyambo bakina uruzingo rudatunze n'isimu, ngo ni mafia, mafia nyabaki udatunze n'igisu, uri sugabo sujipe sumbirigi. Ati kwanza wowe uri sugabo. Sujipe. Sujipe. Sumbirigi. Sumbirigi mondisi. Sumbirigi si icyo ari cyo. Niki? Sumbirigi. Ni twa tubeba tw'inzuzi. Zabe bazakize. Noneho uyu nguyu yifitiye umwana witwa Ortiz, ati mafia ki, ati we Papa Swing na Ortiz. Ibaze gufata umwana wawe ukavuga ati wowe uri Papa Swing na Ortiz. Kandi yava mu gitero cya mbere nawe yibasiye mama we. Ikosora. Uribaza? Ati kwanza we nizo demarche zawe z'amafuti, amakabutura yawe yabaye nk'ingutiya. Ibaze kubwira umuntu ngo ikabutura yawe yabaye ingutiya. Uruko mifupa t-shirt n'iribaya. Ati dore uragenda uruhu ku mifupa t-shirt yakubanye nk'iribaya. Ayiwe. Ariko shayo y'umutipa z'ikinyarwanda. Kabisa. Bakumeze hit ufite hit mu baya. Arya wese uri umufana Pifla. Oya? Ntabwo mfana Pifla, mfana. Impamvu mwihakanye nuko bavuze ngo afite hit mu bayaya. Ati we ntukirya akaya, ati njyewe kaniza amababa nkajya mu bicu nkicu gusa, ati Imana zigatumba. Ati ariko se ubundi zatumba kandi azisanzwe ari intumbi. Igicu nkicu gusa Imana zigatumba, nanjye ngo zitumba zatumba ari intumbi. Ninjye Mana y'ukuri, fuck Mana y'isarira. Urumva ati ninjye Mana y'ukuri, ati Imana y'isarira kapu, ati rakiparamira. Uretse ko abafana ba Pifla bamuhora hari ku bundi Buda ni Buda kabisa. Urumva none ahangaha ati kwanza ati ewana, ati ninjye Mana y'ukuri, ati wowe Mana y'isarura kiparamira. None rekuze wumva wasorezaho. Fuck ibiragi by'ibikuri bihora n'ibiburi. Ati n'ibiragi by'ibikuri bihora n'ibiburi. Ariko Mana yanjye yema. Mbega we umva.